bro reka nkwibarize kuva bibaye ibibazo hagati n'uburezi kuva ibibazo hagati yanyu jura mamagaye nzo mbwira bano mu mayi ngibye abagore cyo ndagiye warifata akarifata nje ndafata bro arafata umugore akajya kumunyerera ubundi abashaka kutubanje nta no kumva ko ushaka kumwihinda nawe ujya none katangiye kuzenje jo ora mamagaye afashe umugore wiwe ajya kumwoherera icyo ramane ibintu nago bivyo twatwa no yo munsi ndamukoma bya bya oya nagugwana ntago ushaka kumugwana abantu mu mayi jo mamagaye ngo nzi ngiye muri no ngunje ari ku grafre abari mu bikamana reka avanga ikivunga abanabi natabigarafa azangunwa n'azangunwa n'ibibabi none uba warengura isigarafa byabibabi babyitaho gusa amafaranga yawe ni muri ko yagabo nti waryegure bona ndi singe na mugore wawe mugore wawe eh whatsapp so boy murundo je special no platinum tina mu ngamu itati kate twimana gade ndirwa mu yagame tishyane tishy original nkuko nabyemeje kirenge ku muriro nta gukura agirenge ku muriro nta gukura reka nkushimirewe udahomeka kudukurikirana gatano kuri gatano wagaciro ntangere wewe uherereye mu Burundi muri Amerika ndetse nande hose ngirango Imana ikomeze kuziga Imana ikomeze ihezagira imirimo yawe ya buri munsi Imana ikomeze ihaze ibitekerezo byawe wewe mu Burundi muri Amerika ndetse n'ahandi hose buri munsi ndavuga ngo wewe mu Burundi nkahera mu Burundi ubwo ntiwize wibaza impamvu mpera mu Burundi ubwo urahita uyibwira ariko mwese ndabakunda cyane ikintu kingenzi nkunda abantu badukunda nkunda abantu bakurikirana Kigali 250 niba koko unkunda unshigikira nka Murundi sacinga kano kanya ku YouTube channel yawe Murundi TV searchinga Murundi TV rero tubona YouTube channel yange icaho ifilime igaragaza ubuzima bwa buri munsi bw'abantu batandukanye buca kuri YouTube channel yange Murundi TV niba koko wabikoze andika muri comment ngo mvuye kuri Kigali 250 searchinga Murundi TV commenting ingiye ubyandike muri comment ndabona kubyanga byakunda unkunda unkurikirana unshigikira nyereka ko unshigikira komeza ushigikira Kigali 250 fata ibiganiro tukugezaho bya buri munsi ubigeze ku bandi bantu bawe runaka ubigeze mu mpinga zitandukanye kugira ngo bose bamenye Kigali 250 ibintu tubagezaho isa aya magingano twicaye nicanye n'umusore ibye sinavuga ngo nibyishimo nubwo akesha abasore turenzaho mukabona dusa neza mukabona duseka mukabona twambaye neza ariko indani twa dufite ibintu byinshi byatubabaje se bitubabaza ubwo rero kuri nosi kugira ngo tubashe kuyibaho tugomba kwirengagiza ibintu byose bitubabaza n'ibintu bibi byiduhura nabyo umusore ndi kumwe nawe ndakeka mwakurikiranye ibintu byinshi cyane byamubayeho ariko nanone yifuje ko dukora ikiganiro gusa sinzi kinagiye kudushikiriza nka Kigali 250 ariko byanga byakunda muzima bahe byiza akabaho nibibire kama mufata gatebe twicare twese tuganire turebe ibyiza cyane se agiye kudushitsaho twese tuvyumvira hamwe reka dwikaze kuri Kigali 250 umusore ah urakoze cyane so nakubwira ngo amakuru y'iminsi kubera ko hashize iminsi aho duherukana nubwo naje iwawe ntabwo nabashe kuganira nawe naje nsanga bitoroshe gusa kano kanya tubashe kuba twicaranye mbere kugira ngo wenda turase ku ntego y'ibintu wifuzaga kudushekereza katubanze twigane muzima usanzwe umeze ute ah ndaho urebye ndaho umeze neza ni neza ariko si cyane aho duherukana ugeze gusiga iki mu kiganza tubwiye ngo bwiye peki kwera ngo nzikorera nuko yari yabinsabye ngo buryo umuntu nagusaba uzamuha ufite icyo muha ariko nanone buriya turi ku isi buriya baravuga ngo umuntu ushobora kumuhemukira wenda ukaba wamwica ariko kumukorera icyiza cyo kumurema ntabwo wagishobora ibyo ni byo byumva hakugira ngo rero dukorere ikosa umuntu ikosa tutashobora gukiza iyo dukora amakosa dushobora kugira ikigukiza tutazamukorera rero ikosa rizatuma ahura n'ibibazo runaka kandi n'amaraso yawe so reka ibyo tube turetse gato wenda tuzaza kubigiraho ahantu twagusanze n'umukobwa umugore we yaje guteza akavuyo naho usigaye uba ni muri famiye yawe bimeze gute wabonye rano usigaye mba nsigaye mba muri izi minsi nyine ese kunya numva nawe uvanga mu ndimi nk'izo umutipe yaje kutuyobora tuzana ahantu hariya wanyu numvise navuga ngo muri izi minsi muri izi iki nawe mba numva tuvangamo utwo tuntu ukuntu nawe uri hariya ruguru se ndo aho tu ese bahita ngo iki ni rubavu ndi rubavu mahoko ruba mahoko ko numva numvaga abantu bavuga ngo nabakiga oya none iyo jambo ngo kiga rigende ivuga nkumva ntuzikosa ntagarobe ntagarobe abari abakiga gusa nyine nuko rurimi rwabo rwarumeze ukundi kuntu ese umuntu avuze ngo abakiga nta kuntu abavuze nabi ko kenshi iyo ngiye kuvuga iryo jambo banumva ngiye gukora ikosa numva byanshize umwanya ijambo ngo umukiga umva si jazz ni imvugo z'ikinyarwanda numva ni izina ry'inyandagazo n'imvugo z'iki babitwa mu babitwa ubuki muri ndezi nare wenda mu buryo bwiza abakiga se abantu bavuga ko yakubora
wabita abanyaruhengeri eh okay katugane mu bashanzwe mu Rwanda se byaje gukunda akazi waje kubona akazi kuva mu Uganda na twaherukanaga nkubwa ko ndi gushaka ibyangombwa byo chauffeur ubwo rero ntago nakubwira ko mfite akazi nyine mfite ka kandi ko kuba ndi kwikorera yo kwirira no kugira ngo nyine mbashe no gukuri cyane ibyo bintu byanjye meze neza tu ariko umugasha ubere yandembeje ndagaske abantu barandutse muri comment ngo umunsi tuzi wawe amukobwa akomereye nabi hari umukobwa muturanye wawe yaratuyaje imbere abantu bose muri comment ngo kuki n'umwe umukobwa ariko aravugira no muhungu cyane ubwo ngo se basigaye ari umugore wiwe niwe jambo abwira abantu ura n'umugore regafite umugabo eh ari afite umugabo byo ngivyo umva bitunguranye umugore ufite umugabo so ibyo bireze cyane no mese rega burya umuntu wese yumva ukuri kw'ikintu ko kiri iyo umuntu wese yumva ukuri kw'ikintu ko kiri ntago ari ngombwa burya ngo kuba wumva ari kubivuga uko abyumva nyine ntago bigaragaza yuko hari indi mipango nyine dufitanye mpamvu babyanditse kuko nyuma yaho twakoreye ikiganiro n'uriya mugore wawe n'uriya mukobwa birangiraje muri apetite wawe abantu barabireye baravuga ati nani no sawa umukobwa n'umukobwa aracyavugiye n'uriya muhungu ese wa muhungu uriya mukobwa ntago yaba ari umugore hisa arongora nyuma yaho havuye uganda agasanga umugore baramutwaye ese wabona n'uwo mutima aka nta mutima mfite wo kongera gushaka undi mukobwa uwo mutima wagiye ndifite ibyanjye none nahise nkomeza akazi tu bizaza kera uwo mutima wagiye hese shaho wabaye ucuramye ho gato wabaye ucuramye ok reka tubifate wenda uko nguko so ukiva muri Uganda ugasanga niko kanya tubashe kubona ko kuganiraje nawe ukiva muri Uganda ugasanga umugore wawe ajyamanye na petit frère wawe umuntu wakubahije inshingano zose mu gihe utari uhari kumufasha kwishyuza no kumugabura n'ibiki ugisanga amagambo bakubwiye ari aya nyajyo umugore wasaga ari umugore wa petit frère wawe wiyumvisha ute ura ni ibintu bitoroshye kubyakira ibintu bitoroshye kubyakira biba bigoye cyane kubera yuko iyo urebye njyewe n'ubundi naje ndi kuri mise yuko mfite ayo makuru waje ufite amakuru uko ayo makuru rwose naje nyafite ntago ari ibintu byantunguye ese nk'umuntu wishyuriye inzu ya mukobwa aho niho kuba mu gihe utari uhari muri iyo myaka ibiri ukaba uzi ko na mbere yawe wamwishyuriye ishuri wamwambikaga wari umutunze nk'aho ari umubyeyi wiwe kano kanya ni gute wumva ko utamugirira imbabazi wenda kuko n'ubu aracyakoreka gukunda kuko utamugirira imbabazi ngo umubabarire wenda wambwira ati reka ngutege ubwa kabiri niwe wongere ikosa sinkubeshye burya gutanga imbabazi biragora kwitewe hari abo ubona waha imbabazi ariko hari n'abantu ubona utaha imbabazi rwose kumubabariraho wenda ambwiye yuko njye namubwiye yuko wenda umubabariye mu buryo bwo kumubwira yigendera akomeze agumane na petit frère ntago njye namubwira ati ndakubabariye ngo ngwino tubane reka iyi saha tuvugana ko we akeneye ko wenda mwabana ibyo bintu abyikuremo pe kuko ni nkwa kwa kundi rwose ni ugushakiraho amata mu kimasa rwose ok basi ho ni kihe kintu wenda wamusaba yakora ukaba wamugira imbazi ukamuha amahirwe ya nyuma nkuko abyifuza ahubwo njye nshaka petit frère aba tuganira maze iminsi muhamagara petit frère ariko ntabwo ari kunyita petit frère wese waje kumubabarira uri gucetse iyo ngaso buriya sinamubabarira nawe nzamukorera ibyo yambwiye nyine ngomba kumukorera nshaka cyo ndibuka mbere kugira tutangire ikiganiro babanje kumbwira ati mumpamagarire nawe aze kuba aranga icyo ushaka kumubwira ariko sinafashe umwanya ngo usobanuze ibyo ushaka kumubarira ariko mbere yo kugira ngo ahagire ubu ariko araza ndashaka kugira ngo abakunzi bacu natwe tugukunda abadukurikirana udusobanurire ikintu mushakira wenda ibyo ushaka kumubwira kugira ngo ataza kuza bibe intambara ko ejo ndi muhamagara namuhamagaye yakubwira bamuntu ngo uriya mukobwa umugore wawe bamuntu umugore wawe wagira ngo ajya Amavubi yarasaze kabisa reka rwanda umukobwa wari wari kumwe kumva akimara kumbona byabaye ibindi kuko ewa n'ejo ndi kunara nkubitiye mu rugo yaje agwana nawe anshangira iwanjye azanye na bage
ngo himyenda ngo arashaka eh kugira ngo abantu dusobanukirwe yaje kuhava gute canke byarangiye mugumanye narafunze bo nabaturanye barambwira ati umusore nuko yaragiye sinzi nubwo yaje nawame nabaturanye se baje kumusoro cyane nabayobozi baraje reka kubera yuko yateje akaduruva kuva saa 10 z'ijoro nacyo giye mfite nibitotsi cyane nahise ndeba ahantu njya gufata akantu ewana numvaga ntameze neza ariko kugeza mezi saa ewa okay ikintu twashaka kumenya cyane cyo wenda kuba yaragiye sister agiye byo na byose tuzabimenya narugo binandebere ntagomba nshaka no kumuha umwanya narugomba nshaka no kumubona mu maso nakareka nashaka kumenya ubupetit frere wawe uramushakira iki nkuko nakoje kugira ngo akunze bacu petit frere cyo mushakira tifenge ikintu mushakira nuko kugira ngo aze mwegurire umugore we amwumvishe buryo ki burya no mukuza k'umugore namenye amakuru neza yuko ari we bamwohereje barabigambanye bamaze kugakungambanira yohereza umugore nje nanabikubwira kwanza yohereza umugore ngo petit frere yohereje umukobwa cyagiye aza mu rugo uzo ubwenge bafite ubwenge bwishi cyane ewa ni wamwohereje se ni wamwohereje ayo makuru ndayafite ni wamwohereje ariko umubwira ngo bagenda ngo usange umugabo wawe mugende mujye kubana none se ko ndeba batumvikana ko nana ubwabo bashwana ko ngiye ikigano na bameka kubahuza bari bafite intambara gato yabo yamwohereje gute batumvikana kugira ngo dusobanukirwe tutumva wenda ko kuratoresha te uwabugiye kunzana mu buzima bwabo pe kuko uko babayeho kugeza n'izi saha ntago mbizi amakuru yuko ariwe yamwohereje yakuye ni nk'ibisanzwe n'ubundi amakuru angeraho kugira none se uko ntafite abashuti biwe petit frere afite abashuti biwe agenda aganiriza bamugira n'izo nama ariko nshaka kumubwira ko yibeshya cyane kuko njye ntago abashuti biwaganiriza ne nabo bashuti babo cyangwa nibo baba barabibabwira kugira ngo wenda bikore ariko nawe nyine abifitemo uruhare bwo kuba yakohereza umugore ngo naze kandi azi neza ko umugore ari uwe nesere ajya kurera umugore utari uwo wajya namutwite iyo mu mwana wa so ibyo bintu birumvikana cyane ariko buriya niba petit frere waramufashije uramutunga uranafasha niba mukobwa uramutunga wose urabatunga ntacyo ntakoze ukwiye kwirengagiza ibyo bintu ko byarabaye kuri nkaho wakwereye petit frere wawe nkaho wenda naramukwereye ndamusabira mushyirira no mu rugo kubuza unabafashe abantu ari kubona ari danje ndetse ko ndiba noneho ko se wowe mpamagaye se kamera mawe uyu muntu wari gahunda mwari mufitanye mwabivuga ndako hacya nawe ujye ngo intunguraho gakeya kabisa cyose ko mbona ari karaza ase nkubaje gukora iki koko nta tuvugisha ukuri ako ni serious nabwo nigeze mvugana nawe system is bite sa ubu bwiwe n'iki ko turanga gusa se na hayo bwo bwo nese bwo nese bwo nese bwo bwo nese bwo bwo nese aba iki nyene ya asubu ndajane gukora iki bundi bari mwabivuganye jewe umwana no nuga oya no ariko se mwari mwabivuganye ma kazanye rutaza kumugusha cyane mwari mwabivuganye ariko hari nago ni gute na nako iki na telefone wa telefone ngeze mu hamaga nako rero ufite nyepe aho nange amatsiko niyo mfite nyene amatsiko ufite niyo mfite wowe wese kunyicaza bi amatsiko niyo mfite ufite niyo mfite none se reka nkwibarize ubwo ni kigo twicaye hanga ni gute nabiyoberwa se hari mane cari kubera ukunda nago nayoberwa niyo ubwo ni kigo turanga urukundo nkunda ubwo ni kigo twicaye hanga ni gute nahayoberwa se se nyine waramugana ako niwe muhamagaye nabana wasanga umwe mwana avuganye kara kaba ari umwamvu wa mu ngeze ngo amagara se wona nga ngeze ngo amagara urukundo ngo nkunda wewe ni wa yawe nyicara ruhande cyane mane muri kibi naje ndaje kwicara hari muri kinyo ne yicara twumva ibintu mu ngeze abo saranye cyaro hande ngeze muhamagara pe nako ngeze muhamagara si sana wese ubwiwe n'iki ko turanga ngo kora ngo kubwo urukundo ngo nkunda ngo beki azaza ako se uyu muntu si iki ubundi urancaka wiki Babari, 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 Babari,
ngero kunkora mbabara ndakwiye ndekora we necessite ushaka ikikondera w'umukoresha ngiye mujya trambabarira nago nshobora gutuma babarira iki se babarira so ufite umugabo wawe umugasenye ndi kumwe nawe nago nese birandeba niba muri kuba cyamutari kumwe sinabarekeye ngiye uzi ikintu nshaka kumenya gihita cyane nshaka kumenya nago bishoboka mbabarira kamera ma banzure cyacu wanze duhoshe bino bintu buretse buretse muwe muretse nyine impande ndakubwiza uyu nguyu na oya se oya ngwino tuvugane reka nyine tuvugane sivyo umvikana je nawe sivyo ubwiwe ni buretse mwana buretse buretse ubwiwe ni kigo turanga ase si ni mwana avuganye mwavuganye icaranga mwana icari cyo mwavuganye ntabwo na tuvugana je nawe nigeze nkwamagara n'ese ushana gukora iki cyari cyara nago na nimongere gushodana mane gukimukomeza mwerekano masura abantu n'ese bunda n'ese yatuje yatuje unese uri kumushakira nti nahanga ari gukora iki ufite kibazo usaba iki ese mbabaza taguhaye mbaza tagwa kuri telefone ngoma ngo musanjye ntuzi nanyumve basi nanyumve no usigaye umwizi mbabarira nyumva barumbwira itabunwa wagishira mu mazi ukora je rero ikintu gikintu mbonaga inde akwiyamye uzongera kunyita sherewe ntago nyirishewe uzo ntago ndishere wawe ndabona rero ibintu je byaba ngonda muko ndamushira ko reka tuzo kumukubita mwana tuzo kumukubita rwose ngende ngo nuko ariko ndatase ko atwite manange nzayitera nzayitera nyine ntonye urusubu n'urukumbaza iki kuri munsi uraza uranzengereza uranzengereza munyoberwa mbabara ngiyewe paka ninde kubwiye ko ndi hano ninde kubwiye ko ndi kumwe na murundi nahayoberwa nese ushaka ko wabara kuri ikosa ikosa wundi twaro timba ni kwibaza ikintu ufitambire cyo ufite ufite umugabo wawe si kimwe umugabo wanje ni wowe ikindi cyakabiri uri mu nzu wanje ni wowe ndagukoma oya oya afite umugabo we murundi afite umugabo we sibyo cyo zikimwe warabize ikindi cyakabiri nabarekeye ibyabo urumva amafaranga yose nagiye mboherereza baracyafite ndakeka ko batarayamara nyumva bashye nabufasha ngusabye imyenda yanjye yose urumva imyenda yanjye yose baracyafite ushaka ko wari wakoze iyo kosa ushaka ko wari umuganye nyine bakanye iko amavuga amakosa atatu yemera ko wakoze ushaka gusaba imbabazi ari garaje nagatwe kabi azayirwa yiza yizunga zahinga ndaje ngo hantu ringo ngo sinahaye barya ngo kuvura ukunda ngukunda niba ruko mukunda muzara byihore ngenda ngenda shaka kwavahanga ndashaka kwavahanga telefone turaza kuyita ndashaka kwavahanga aya nago twongera nago njya gukora ikindi kigano oya nge sinshaka kongera gukora cyo twatubangamira ko twibere mu mundi ko twatwimire neza mu mundi ajana gukora ikindi kigano ndashaka gukora ikindi kiramvugana nawe kiramvugana nawe sibyo ariko yangana mvugana nta kibazo nta kibazo sita reka byo twumvikane sibyo uraje wenda nishiri wawe ihangane nishiri nyine niyumva nyumva nishiri wawe ndabizi sivyo kandi uramukunda biragaragara sivyo ariko kuza ugasa twibere mu kiganiro nago tuzanuvwe nago ugeze dutegoza ko udukeneye sivyo unyene ihangane bro sivyo ikintu giye nshaka kumfasha gatoyi sivyo ko rwo dufite undi muvandimwe twashaka kuganira hanga kandi agiye kuhagera naza gusanga muri muri bingi ikintu dushaka kumuganiriza nago tuza kubashaka kumuganiriza kandi byo niwuza kubiteje byose ihangane ujye ku ruhande gatoya basi ibintu byawe bimebere genda za kugira mu nyene nyumva gira amahane sibyo niba giye unyuba wubaha abantu bagudukurikirana mbabarira kugira ngo utatwe ikintu twashaka kuganira si mushaka nakindi nyene mane ihangane bro ihangane bine bintu biraza kuva biraza kujya ku murongo wewe ujye ku ruhande gatoya sibyo wicare hari iki ibintu byanyu tuze kuganira byandi kamera zinwa kuri kamera gose yego hari iki ariko nago ndi buhava tambabarira ariko bavata kwa bariye nyene mane ndashaka kuvugana nawe rega nta kibazo muraganira mbabarira ujye ku ruhande hari iki sivyo nyubaha gose ihangane te bro ibintu rero uyu mukobwa cyumbwira ko wahamagaye abantu kubona mbona biba biri kumvanga moko rese uwa mukobwa nkawe mwabanyigiye kinini cyane se ntagari kinini wenda nyine twabanyigiye kinini duteretana sibyo twabanyigiye kinini amubiye bya bwenge n'umuntu adashoboka nge nari muzi nta ndere naramubwiye gati se ushaka kunywa gakira akambwira ati ngiye ngo nkwa fanta ngo mubije ugasanga nyine ako mu biharimo sanga ko wagira ngo nkwitabe muri iyi ntabigezamo No se okay ikindi kibazo cy'amatsiko giye mfite ndi gutekereza kana naho ndabizi naho nagubize yamenye ko turi hano gute kandi ari cyo kindi kukubaza aho kandi ndibaza mwavuganye nje ntajya mvugana nawe kuri telefone aya nge nago bishoboka ndibaza umuntu araje gutya bishoboka bite se kirero giye ndi kumva gutya ndamubonye ndumva n'umutwe gusa mane nawe rero
kugira kwihangana bro twese twarababajwe twarababaye n'umutundi Evan twese twarababajwe twarababaye ariko ugomba kwihangana ibintu byose bigushikiye bibi n'ibyiza akakano nago mana bibihe ubundi bibihe nzabivamo nongiye kuva muri kimwe nagiye oya buriya isi yararimwe harimwe n'abantu kandi sigomba kuba mwe ibi n'ibyiza nicyo genzo ngira kugira amahoro ubundi bibi n'ibyiza byose ugomba gushikira twebwe nako bizashika ubera yuko kugeza izisaha nkibabona nabo bakimbona muri wowe urupanga iki muri wowe urugupanga iki kano kanya wenda ku buzima bwa cyane se ku bintu bijanye n'umugore banje umugore urashaka kuvuga uyu mugore se oya umugore ke shora kubisura kwanka kuri umwe ukabona nundi n'iyo cyo kurapanga muri mind yawe ya just nzashaka undi nzashaka undi wonza bana ko chasing nanabyihore n'ubundi se yo maze kumushaka arabari ku ruhande Ba sere, ngo ya, na mwe kunzi. Kandi rwose byo bintu nagabye twatwifuza kwerekana ku gigare 250 ntabwo twatwifuza abantu baza kugwana imbere ya kamera zacu iyo hatamenetse telefone yanjye dore ko na mikoro zame naguhetse zige dukoresha telefone hameneka kamera ibyo niba byangirije nge nanjye cyangwa se nkakomerekeje se nkavunikira twatwifuza kunga abantu bagahuza ibibazo bafitanye bikarangira ndabona yakomeje yacu kuko karatinya kwinjira mu kiganiro kuko abona kumwe nawe ari gutinyira iki se yakomeje akazi ubundi ngwino mane ntaribi ngwino ntaribi ari gutinya ngwino nyene nta kibazo nese ngo ntiwigeze kumuhamagara kumushwanira cese namuteje yaramfashe stahubwo yaramfashe ngwino mane ntaribi ntago yagufashe ntago yamfashe icyo gihe ijira mu kiganiro yatinye kwinjira mu kiganiro na nyine ni bya bise nibye no kuri kuratinya kwinjira mu kiganiro se bro kora ko arumubonye se None se bizeye tinge sinzi mpamvu sinzi mpamvu mama gaya no sinzi ko amakosa yemisha kuvugira hejuru kuki waranaguhamagaye urabanza urambwira ngo cyafite bwa ugorje bwiwe ngo nize ko nta muntu giye kumuza nawe ukabonye ndi kumwe na gafuri wa ukanga kwinjira mu kiganiro ku muhanga zayo ariko mvuko nyine ko aza yakabanyisha kashwi kumuza nawe ni gute nari kubura gutinda kandi kuvuga cyane nashaka yongera yes man muza usanzwe ufatiye tabi cyane se kiye ye nta tabi mfata kandi imivugire yawe abantu badukurikirana cyose bakubona imivugire yonyine igaragaza umuntu wari we none nge na avanga ikivunga avanga ntabigarafu wazangunwa n'ibibabi none uba waringura isigarafu byabibabi babyitaho gusa amafaranga yawe ni muri ko yagabo ntiwaryigure bona ndi singena umugore wawe umugore wawe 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 nize no wanje ngari umugore wanje garafu ni umugore wawe okay ndore ndore wona kubwiraga ngo yaje gasara kumunyishingira gute ni umugore garafu nase zagutwitiye uno se aranwitiye ariko no cecheka umugore wawe ntagari wawe ni umugore wawe ntago mwabanaga ne nje nari waruncumbikiye mu munzi wawe nje ngeze nagusize munsi wanje se ndese wone wanje ndatwite ni yanje ni yanje sahubwo okay ni yanje ariko nawe mugure buretse nyine buretse nagusize munzi wanje umva kandi ne wanje nyirika uri garafu ni wanje ndiba okay none se reka nkubaze ikintu baza ndi kukumva kugira ngo uje gufata umugore wawe umugore wanje umugore wanje umugore wawe ricejeka wumve cyo ntabwo ari umugore wawe ujya gufata umugore wawe wawe umwohereze ngo aza antere hejuru kugamije iki kugeza neza isaha niwe niwe wohereje uko ufasha umugore wiwe ngo aza antere wanje umugore wiwe se ntabwo mbizi nimba yanaje aza antere wanje nje nabwo nta nubwo mbizi ugamije iki muri makeya nicyo kibazo ufite cyo gufasha ariko nibyo mu mumagara nje nabwo ugamije imba yanaje nje nabwo ntabwo bizi se wamuhereje ngo ajye kumutera nje nabwo mbizi ubu mugore wa ntabwo yaza akabivuga ndariramo kanya nteye hanora ntabwo nje simbizi yose kubanje ariko uyu munyamakuru wa mamagare nawe abimubwiye yuko basangare bamubwiye ko yuko amagaye ngo mubure we munyamakuru wa mamagare urambwiye basangare bamubwiye ngo yaje biki inze umbwire none nje ntungwe no kubona garafu rere hano none nanjye kumva muri kumbwira ngo nge n'umugore wawe nge se ngo mbere ngo n'umugore wange n'umugore wawe nge se kumbere wawe mureke kumbere mureke kugira amagambo tuganire nta nubwo mbizi nge se mureke kugira amagambo tuganire nge mbwira icyo mbere ibintu nibyo binkururira ntuzu ugasanga mfatanye nawe nge mbwira icyo mbere ibintu nibyo binkururira ntuzu ugasanga nge ndashaka gusobanura impamvu unyoherezaho umugore wawe
azantere hejuru ufite ice kibazo ngo nago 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 kemurira iki ngo fashe umva deja ihangana nyine mureke gushwana kugira ngo nago umugore wanje umugore wawe sinzi ni bari yana jana ariko se ni umugore wanje si wo mutunze none yaje gute kandi ari nje umutunze yaje kura gute kandi namwereje gute Kuza kwitu fatanja kutere ngumi ni mijere mwana. Mirabi nubiramba waza we. Nini urumono kandi bintu byose ni ibyi sibenge bidurana byo. Mirabi nubiramba waza. Kwa nachake se kutere ngumi ni mijere. Sibyo. Mana we. No, nagu bizi. Nagu bizi. Kusa. Kuheri zisa nguyo mungati. Jesi nshaka no kuzonja no kumubona mu maso yawe. Kuberi iki? Ese fa ibintu bintu famiye yanyu yawe bimaze kubimenyaho neza. Nge nahamagaye famiye. Ndanabibwira. Babwira byose. Ndabwira ati nibyo muzabona byose uko ni kuzaba ari ukuri noneho n'ikindi cyakirenzeho cyane na petit frère mutureke babareke mutureke mujye kumarana noneho duhangane nge nawe oye nibyo nago ibyo twabyemera duhangane none se namweguri namuhaye umugore wiwe sibyo kugira ngo bagire ute babane arangije ntiyanyurwa urumva muri uko kutanyurwa arifata ajya kubwira umugore we ngo naze ngo ansange wanje antere ndituje ndikwiyakira mu byanje sibyo warifashe none ari kuvuga ngo ndabona rero ibintu byanyu biko bimeza kuba intambara bakunzi bacu badukurikirana gatanu kuri gatanu bandike muri comment batugira inama babagira inama kugira ngo turebe icyo twakora turebe uburyo twabikemura bino bintu nkubwira ngo we badukurikiranye gatanu kuri gatanu mutwegere mwandike muri comment mutugire inama bro ibintu byawo rero tuzakomeza tubyigeho tuzakomeza ndetse tubunge tuzakomeza na famiye zanyu zizeze zibaganirize cyo kintu twakemura wadukurikiranye gatanu kuri gatanu wagaciro ntangira ukwikira kigali to fifet niba koko unkunda niba unanshigikira sacinga kuri YouTube sacinga mu rundi TV naho ukomeze unshigikire nkubwira ngo nimero yanjye ni yayindi ni 0785463 0785463 nyandikira kuri WhatsApp kugira ngo tuvugane dukorane kigali to fifet twakwamamariza ibintu byawe ushaka gucuruza bikagira hano wifuza ko bigera ikindi nacyo wamakazi cyangwa se nanjye nkaguha twahana support mu buryo cyangwa se ubundi wifuza guha support umuntu cyangwa se guha support Kigali 250 byose ni wa mutima w'urukundo ciao.